Yakobo ibice bitatu umurongo wa mbere kugeza ku 12 niho honyine dusoma ibindi ndagenda mbivuga uko tuganira nuko umwuka duhumekera. Urwandiko rwa Yakobo ibice bitatu gutagiriraho tugeze ku murongo wa 12 hanyuma tuganire. Haravuga ngo kuko twese ducumura muri byinshi, umuntu wese udacumura muzavuga aba ari umuntu utunganye rwose, yabasha no gutegeka umubiri we wose. Dore dushira ibyuma byo kuyobora amafarashi mu kanwa kayo kugira ngo atwumvire, kandi dushobora guhindura imibiri yayo yose. Kandi dore inkuge nubwo zaba ari nini zite kagendeshwa n'umuyaga uhuha cyane, ingashya ntoya cyane niyo izerekeza aho umwerekeza ashaka. N'ururimi narwo niko ruri, n'urugingo ruto rukirarira ibikomeye. Murebe namwe ishyamba naho ari rinini rite, uburyo ritwikwa n'agashashi gato cyane. Andi koko ururimi ni umuriro, yemwe ni ububi bungana n'isi. Natangaye aho ururimi rungana n'isi. Ururimi rwashyizwe mu ngingo zacu nirwo rwonona umubiri wose, rukongeza kamere yacu yose, narwo rukongezwa na Gehenomu. Kuko amoko yose y'inyamaswa n'ibiguruka n'ibikururuka n'ibyo mu nyanja abantu babasha kubimenyereza kandi barabimenyereje, ariko ururimi rwo nta muntu wabasha kurumenyereza rwose. Ni ububi budatuza, ububi busagwe bwica. Urwo nirwo dushimisha umwami data wa twese, kandi nirwo tuvumisha abantu baremwe mu shusho y'Imana. Mu kanwa kamwe hakavamo gushima no kuvuma. Bene data, ibyo bikwiriye kumera bityo. Mbese amazi meza n'akereta yabasha kuva mu isoko imwe? Amen. Mbaje gushima Imana impera iteka unyibera akanwa kayo kuri uyu munsi ndetse n'ejo mu matariki nk'aya agana ku mpera z'umwaka wa 2024. Ni ikintu gikomeye tugejeje igihe tugihumeka umwuka w'abari muri uyu mubiri. Nta ruhare twagize, nta wirinze, nta wabyihaye. Imana ishimwe. Nanone reka mpore ababuze ababo, ariko natwe tuyiha ubwacu, kuko hano amasano dufitanye usibye ko no muri Kristo turi umwe, ariko umubiri ni 99% dufitanye amasano. Bacu turihumurije kuko abagiye nabo n'abacu. Urupfu rugira izina ribi kandi rugira nabi, yakora Imana ishimwe kuko ari rwo mwanzi wanyu muzacunaguzwa nabo rwababaje. Tuzarwishima hejuru umunsi umwe bahumurike ikizagera. Abarwaye n'abafite ibibazo bitandukanye mwihangane, ni kwisi, ariko dufite umutabazi kandi utaneshwa ku rugamba. Muri nzabyo mufite umugabane umwami Yesu, nituba hamwe nzahora nesha. Ndashimira ubuyobozi bw'itorero mpuzamahanga ritagaragara kuri iyo tureba n'amaso n'ayandi, riyobowe na Aimable Nyamwiza na bodi yabo yose, abo dufatanije urugendo muri iki gitaramo mwese ndabatasha aho muherereye. Imana ishimwe. Mbasabye rero kwihangana no kunyihangana muzo mvuga,
kandi umwuka wera basobanure kurusha cyane ibyo twebwe twovuga. Asante. Mbahaye ikaze rero tubane mu mwanya nahawe. Imana ihimbazwe. Amen. Iyo ngirijwe mba ndirimbye hari indirimbo yo mu Giswahili ariko igira igitero kimwe kuri 258 muri wokovu. Igitero cyayo cya nyuma gisoza kiza kivuga ngo Bwana unilinganishe na ulimi usafishe, ngo nami nikaimbe huko. Arasaba aravuga ngo nipe vazi la rohoni Manishimwe. safi sana la kitani walifalo asubuhi hiyo. Amen. Iyo ngirijwe mba ndirimbye ariko izifasha cyane. Nipe vazi la rohoni sana la kitani lifalo asubuhi hiyo. Ego. Imana ishimwe cyane kuko hano hantu tuharira indyo yuzuye, kandi indyo yuzuye igirwa n'imvange z'ibiryo. Ibitera imbaraga, ibirinda umubiri n'ibyubaka umubiri. Inyigisho ziba muri iri torero ni imvange itunga ubugingo. Yego. Kubabikurikira neza hari n'imvange zose zifasha umuntu muri uru rugendo. Cyane. Kuko bamwe mu bigisha bose banyura hano, mu bashumba basigiwe bose kuvugira Imana, bamwe barahugura, abandi bagacaha, Yego. bagatesha, abigisha iterambere, abavuga iby'imigisha, abigisha kwiyeza no kwitunganya, Yego. abigisha inyigisho zikomeye nk'amagufwa zikwiriye abakuze mu mwuka, ndetse n'abigisha iby'ibanze byo kwizera ku bantu bakiri bato. Manishimwe. Hari abigisha ibitangaza n'imirimo myiza Yesu yakoze niyo natwe twakora. Yemwe ntacyo batakoze. Ego nukuri. Hari indyo yuzuye yo mu mwuka yakuze ubikurikira wese. Ana asifiwe sana. Amen, amen, amen. Uyu munsi n'ejo rero munyihanganiye tuzavuge ku kwirinda no guhunga. Turavuga icyo twirinda, ejo tuzavuga icyo tugomba guhunga naho duhungira. Yego. Haleluya. Amen. Kuko ibyo tumaze kwiga aha hantu wakwirinda gusa, yamara agahungira muri Yesu, aba afite assurance 100% ko ubwami bw'Imana burimo. Yego. Dusomye urwandiko rwanditswe n'uyu mugabo Yakobo, mubabwiye gato n'umuvandimwe wa Yesu basange nyina, ariko badasange se turabizi. Nubwo byitwa ko bose ari bene Yosefu, arazavuga ngo Yakobo, ngo na Simoni na Yuda, ngo n'abashiki babo. Iyo dusomye muri Matayo 5:35, hari umunsi umwe Yesu yavuze ibintu birabatangaza ngo amare ngo baribaza. Barabaza ngo mbese harya ngo uyu si wa mwana wo wamubaje? Ngo nyina ntiyitwa Mariya na bene se si Yakobo na Yosefu na Simoni na Yuda? Ngo bashikiwe nabo bose saba duturanye? Ngo mbese ibyo byose abikuye he, azabikura he ko atanize? Yego. Yakobo yabaye umwe mu bahamije izuka rya Yesu. Nubwo mbere atigeze amwemera akamupfobya kubera kukana, hari n'igihe bashatse kuja Yerusalemu baramuntu ntabakurikire ngo ashaka agatera akavuyo, ngo barenga gahinguka n'icyo gihe yarangije wa wundi wari ku kidendezi cy'i Betisaida, ngo amugira impuhwe abona ntacyo yicariye, ntacyo ategereje, banyuzwaho n'impuhwe yo kazihorana, aja kumubwira ngo haguruka utahe kuko ntacyo utegereje hano. Imana ishimwe. Ariko icyo gihe bene se bari bamupfobije, bamusize inyuma. Hakurya Yosefu na bene se bamugize. Yego.
ya bijya bivuga ngo nta muhanuzi wemerwa iwabo. Ariko Yakobo amaze kubimenya niwe watangije neza, yatangije kwegeranya abantu i Yerusalemu bemeye Yesu. Baja mu cyumba cyo hejuru batangira gusenga. Ibyo tubisanga mu Byakozwe n'Intumwa igice cya mbere umurongo wa 14. Hazavuga ngo abo bose ngo hamwe n'abagore na Mariya nyina wa Yesu ngo bakomeza gusengana umutima uhuye. Naho bari niho na Pentecoste yabasanze. Itorero ritangira ubwo kandi rirakura. Uhera wa munsi wa Pentecoste avuka benshi. Yego. Niwe gusa na Petero Paulo yasanze Yerusalemu amaze gukizwa. Iyo tubisomye mu Bagalatiya igice cya mbere umurongo wa 19. Yaravuze ngo nuko imyaka 3 ishize ngo nazamuka nje Yerusalemu gusura Kefa. Ngo mari w'iminsi 15. Ngo ariko mu zindi ntumwa nta wundi nabonye ngo keretse Yakobo mwene nyina w'umwami Yesu. Imana ishimwe. Kuko ni nawe wari uyoboye itorero ryo muri Yerusalemu. Uyu Yakobo rero yanditse urwandiko ati y'umwaka wa 50 na 60 Yesu amaze gupfa bira mu ijuru. Yego. Yibanda cyane ku myitwarire ya Gikristo kuruta teologiya. Icyo bita ngo ni ethique chrétienne que la théologie. Ni uvuga neza ibitangaza, igitangaza cyabaye cyo gukuza Petero mu nzu y'imbohe aho yarara yari gucibwa igihanga. Yitwa inkingi y'itorero mu mateka y'intumwa. Yaje kwicwa hagana mu mwaka 62 nyuma yo gupfa kwa Yesu. Yego. Niwe wari waratekereje atekereza mu ngingo zose Imana yashize mu muntu. Avuga ku rurimi tugiye kuganiraho. Yego. Ngo ararwitegereza agenzura amagambo yabyo ahereye mu isezerano rya kera. Ngo aravuga ngo ururimi ni urugingo ruto cyane, ni orugane. Yego. Ngo ruba mu kanwa k'umuntu. Kandi ni rumwe gusa. Ariko ibiza biva kuri urwo rurimi. Yakobo abona ko atazafata byanditse. Yego no kuri. Ururimi ni igitangaza. Reka mbanze mvuga aka kantu ngira ngo kabaye nk'iwacu mu gihe cya kera niba atari mite, ariko bazavuga ngo byarabaye. Umugamwe w'iwacu ngo kera imfura zikiriho n'ubu ziriho. Natwe abari ku rubuga ni imfura za Kristo kandi turi imfura mu bisanzwe. Amen. Ariko iyo mvuga ndavuga ngisha abasogokuruza bataramenya n'Imana. Bari bazi kugenga ururimi, bavugaga ijambo. Hari amagambo amwe bazaga bavuga mu migani yo mu gipagani bakavuga ngo umugabo aho kubesha cyangwa ngo avuge ibidakwiriye. Ngo ahubwo yoroga. Kuri. None uko utari ko se kubesha no kuroga mumva bingana. Bakabisobanura ko ngo umugabo ubesha ngo azahinduka gito. Azasuzugurwa n'abantu bose. Ariko nibura uroga ngo azatinywa akagira igitinyiro. Yego. Interpretation zabo z'igipagani. Ituma ngo umugabo aho kubesha ngo yaroga. Ariko byombi kuri twese, kuri twebwe abo ubu ngubu ntacyo biturebaho. Ari ukubesha ari ukuroga ntibidukwiriye. Bose ni kimwe. None uwo mugabo w'iwacu kera ngo w'imfura waricara bukeye agabira mugenzi w'inka. Ngo abataragira kange wa mugabo arayikenura ifata neza. Wayimuhaye ngo iramwagara. Ayiwe. Bukeye ngo amusanga mu kiraro. Ngo aramubwira ati naje. Niki se kikuzanye? Traje kugabuza inka yanjye naguhaye. Kungabuza inka wambaye.
undi ati rwose urayimpa, Mhm. undi ati ntacyo reka dufungure, niturangiza ndakubaza ijambo rimwe nurinsubiza hanyuma ujane inka yawe. Barafungura, barangije wa mugabo wagabiye ngo asubira amaze ngo se harya waje kugabuza inka wambaye? Wivugiye ubwawe ukayitanga ukayimpa nkayiturira, none uraje nguje kugabuza. Undi ati rwose inka yanje kuyimba ni ukuyimpa. Nuko wa mugabo ati reka ngusabe ikintu kimwe hanyuma nkubaze n'ijambo rimwe, nyuma yabwo nubona ko ari ngombwa ujana inka yawe. Yego. Undi ati ngaho basa. Wa mugabo ngo aramubwira ngo nshuti yanje bazaga birahira cyo bakura yakamwirahira, ngo aramubwira ngo niyasame. Atasama ndebe mu kanwa kawe gusa, nimara ndakubaza ijambo rimwe. Nuko wa mugabo ngo arasama, undya wabo hawe inka nawe ngo arebamo. Arangije ngo aramubaza, ngo arabaza ngo ese ko mbonyemo mu kanwa kawe harimo ururimi rumwe gusa rwampaye inka, nkaba ntabonyemo ururimi rwa kabiri mwana we muri ako kanwa kawe, ngo none ururimi ruje kungabuza inka rwavuye he? ni ukuri. Ko mbonyemo ururimi rumwe urwo kugabuza nabonye urwampaye, ariko urwo kugabuza ntarwo mbonye. None urwo rwavuye ko ntarwo mbonyemo. mwana we Kubera ubufura bwabo bw'ico gihe yumva aratsinzwe. ni ukuri. Ngo abwira wa mugabo yari yarahaye inka arambwira ati yewe singira indimi zibiri, ngira rumwe kandi ndatsinzwe, nari mpemutse gumana guhaye. Ashingura inkwebo yiwe arataha. Ariko yaje kuba ubu ngubu yari kuvuga ati nta naho twandikiranye, izo zose bavuga nta niyo naguhaye. Yego. Ariko atinya ijambo ryo ku rurimi rwiwe yasohotse mu kanwa kiwe. ni ukuri. Kandi mugenzi we amaze kumubaza ati ese ko mbonye ufite ururimi rumwe urwa kabiri rwo kugabuza? Ibyo nizo zaba bidukwiriye abakristo, ku rurimi rwacu ruvuga kimwe gusa. Sinzi icyo rwaremewe mu ngingo z'umubiri rwagombye gukora, ariko nta kindi twari twararuherewe kwari uguhimbaza Imana konyine. Imana ishimwe. Hari akandi kamaro gasanzwe nk'uko izindi ngingo z'umubiri zikora. Ururimi rwarwo gushaka gufasha gusa umuntu kumira, gukanja, Yego. kuvangura uburyohe cyangwa ibibishe. Burya mu myigire yarwo hari ukuntu rugabanijemo, aho wumvira ibiryohereye, ibirura, ruragabanyijemo ibice bine. Yego. Nirwo rutera umuntu kuvuga neza amagambo asobanutse. Udafite ururimi ntiyavuga ngo menshi avuze. Indi fonction y'ururimi rwari uburyo cyangwa se moye abantu bakoresha muri communication uko bavugana. Bashobora kubaka ubumwe cyangwa bagasenya. Yego. Niyo mpamvu n'ubu ngubu harimo ingorane mu miryango, cyangwa se nawe ubwo wihereye iyo umuntu ubwiwe atifashe mu byo avuga ubwiwe arisenya. Amagambo asohoka mu kanwa afite ububasha n'imbaraga zasenya n'uyu mubumbe wose. Yego. Cyangwa zikawukiza. Kuko nirwo ruserura, rugaragaza, rurasura ibishwe mu migambi mu mitima y'abantu. Rwashyizwe mu kanwa ngo tubashe guhimbaza Imana. Ariko icyaha kije ruba isoko ya byose. Yego. Rwakiza cyangwa rukica. Ruhinduka igitangaza, nicyo cyasinyiye Pawulo
icyatumye Yakobo afata umwanya rutekerezaho aravuga ati sinazagenda ntandikiye abantu cyane cyane yari ko yandikira ndaza kubabwira abo yandikiraga. Yakobo rero amaze guhishurirwa mu ngingo zose zigize umubiri arasanga ngo ururimi nubwo ari urugingo ruto ngo ariko rwarimbura umubiri wose. ukuri Ukuguru ntikwarimbura, urutoki ntirwarimbura, ijisho nubwo barikuramo ntiryarimbura, ngo ariko asanga ururimi nubwo ari urugingo rutoya mu ngingo ntoya zigize umubiri wasanga rwarimbura umubiri wose. Kandi Yakobo ngo asanga ururimi rufite ubumara ngo n'ubusagwe ngo buruta ubw'ibindi bintu byose bibaho, yego yaba inzoka cyangwa izindi nyamaswa. Mutekereze ikintu dufite rero tutacyitayeho. Aravuga ngo ibyaremwe byose umuntu afite ububasha bwo kubitoza ngo akoresheje ururimi kandi ngo bigakunda, ariko ngo icyamunaniye ngo ni ugutoza ururimi rwe. ukuri Yerekanye ingero ntoya z'ibintu bito cyane dukoresha kuyobora ibintu binini cyane bikumvira kandi bigakurikira. yego Niho twasomye ngo ifarasi izigira akantu gato bayishyira mu kanwa ariko uyigendesha hari ukundi yagakuruye imenya ngo irambwiye ngo ni nyihute cyangwa ni impagarare cyangwa ni impindukire. Yatojwe n'umuntu ariko ikabimenya kandi igakurikira. yego Aravuga ngo amato ni manini. Hari amato manini wageramo ntumenye ko wageze mu bwato. Reka dufate no kuzo bazabona biri hafi, dufate izi modoka nini cyane za rukururana z'amataraki. yego Aba ari kinini cyane ariko akantu gatoya kayibamo kitwa vola cyangwa se direction kayijana aho umwerekeza ashaka. yego Ariko kuva ngo uyobore ururimi rwawe urumetirize wumve ko urumetirije ngo biragoye cyane. ukuri kweli kuko ruvamo ibyiza rukavamo n'ibibi. Aravuga ngo warushobora ngo yaba arinze umubiri n'ubugingo bwe. barishimwe Aravuga ngo iyo rubarusha kuba rwiza ngo n'ibirenge biba bigenda bivuga inkuru nziza ku misozi aho kugenda bikwiza urwango n'uko tuba tubibona muri iki gihe. Ariko kubera ururimi rwabaye isoko y'ibibi n'ibyiza ndetse ubu ngubu rukoreshwa gusa gukora ibyinshi bibi cyane keretse twebwe abizera. yego Mu miremere y'umuntu Imana yari yamuremye yaragizwe n'ingingo nyinshi. Imwe muri zo nyine ni urwo rurimi twari tuvuze. Ariko urwo rugingo rutoya rwugize umubiri ni igitangaza twashiriwemo aho Satani yamaze kumanukira muri iyi si akosha umwana w'umuntu. Rushobora ngo kurimbura umubiri, ruza rurimbura ingo, rukarimbura imihana, rukarimbura uturere, rukubika ibihugu. ukuri Rufite ubusagwe n'ubumara buteye ubwoba. yego Ariko igiteye ubwoba ngo nuko rwashira ubugingo muri Gehinomu. Niba n'ibindi byakwihanganirwa ariko kuvuga ngo rugushize muri Gehinomu ni igitangaza. komeye mana we Umuntu ngo ashobora kumenyereza ibintu byose n'inyamaswa zose ariko ngo biragoye kumenyereza ururimi. Ururimi rugira ingaruka mbi cyane ku mitima yacu. Yakobo yarantangaje aravuga ngo urupfu yaravuze ngo ururimi ngo urupfu n'ubuzima ngo biri mu bubasha bw'ururimi. Mutekereze icyo kintu. ukuri
ururimi rufite ububasha bw'urupfu no gutanga ubuzima. Dufite umwanya twari kuvuga, hari abantu muri Bibiliya bagiye bazi ururimi rwabo. Yego. Hari abaza baca umugani bakavuga ngo akarimi karekare ngo gasemerera imisaya. Hari abazize inkuru kubera indimi zabo bigatuma bicwa. Arandika rwitegereza bavuga ngo urupfu n'ubuzima biri mu bubasha bw'ururimi. Yego. Ni igitangaza. Mu byanditswe byera ururimi ruvugwa cyane si uru rugingo rufite icyo rwagenewe gukora kimwe n'izindi ngingo. Ahubwo baba bashaka kuvuga amagambo mabi avugwa n'ururimi bikomotse mu bivuye mu mutima w'umuntu. Yego. Amakimbirane, ishyari, ibinyoma no guteranya, imigambi mibi mu muntu. Izo bivugwa byose bivuye mu mutima bisesekara mu rurimi mu kanwa ariko bavuga. Ibyuzuye umutima bisesekara ku kanwa. Yego. Ururimi rwo rubishyira mu bikorwa. Kuri. Nicyo gituma bavuze ngo rushobora kwica cyangwa rugakiza. Ngo bishobora kwangiza no kubika ibihugu. Yego. Ururimi ruri mu gukoreshwa bakarasana ibibombe, imihana igashira, abantu bakikorera amaboko. Ururimi ngo rumeze nk'agashirira nubwo ari gato cyane ngo rukoza gatwika ishyamba rinini cyane. Ahari indaro ukahata umwambi, urebe uko umwambi ungana. Uzi utwika igihugu cyose kikaba cyoshira. Ukuri. Ni rwo rwateye isi yose kurenganya, ibura ubutabera. Nuko bigeze ubwo bavuga ngo gusubizanye nabi ku yindi. Bitugaragariza aho isi igenda itujana. Yego. Amagambo akomeretsa byakuruye intambara, isi yose igoswe n'agahinda, intimba n'amaganya, abantu babayeho nta cyizere cyo kubaho. Zose biterwa n'ururimi. Yego. Yakobo yibaza kuri iki gice cya gatatu aravuga ngo ashobora guterwa n'ururimi. Ati ururimi rwashyizwe mu mibiri yacu, rushobora kuwanduza wose kandi ugatwika imibereho yose y'umuntu utarinze ururimi rwe kugeza ubwo rwamujyana muri Gehinomu, ngo ariyo nyanja y'umuriro cyangwa urupfu rwa kabiri mu Kigiriki. Intumwa Yakobo yanditse uru rwandiko yandikira abavandimwe be n'abahamagawe bashaka gukurikira Yesu, abihanangiriza babwira ngo mwirinde akaga gaterwa n'ururimi rubi rusebya kandi ruteranya. Kwako kaga katureba n'isi ndetse n'ibyaremwe bindi byose. Ururimi rwica n'ibindi biremwa. Yego. Rwica umuntu ubwe, rukica abandi, rukicwa n'ibindi biremwa n'ibitari abantu. Imana itubabare cyane. Amen. Umuhimbyi wa Zaburi 15 umurongo wa mbere yigeze kubaza Imana ikibazo. Arayibaza ngo Uwiteka we, urinde uzaguma mu ihema ryawe, ngo ninde uzatura ku musozi wawe wera. Yego. Imana ngo iramusubiza ngo nugendera mu bitunganye, ngo agakora ibyo gukiranuka, Ukuri. ngo akavuga iby'ukuri, ngo nk'uko biri mu mutima we. Yego n'ukuri. Ngo utabeshera abandi, akababeshesha ururimi rwe, ngo ntagire nabi bagenzi be, ntashyushe inkuru y'umuturanyi we. Aravuga ngo mu maso ye y'umunyagisuzuguro arahinyurwa. Yego. Ariko abatinya Uwiteka arabubaha. Imana ishimwe. Ngo icyo yarahiye naho cyamugirira nabi ntiyakwivuguruza. Ngo ntagurize ifeza kubona indamu zirenze urugero, cyangwa ntiyemera ibiguzi ku umuntu utariho urubanza. Yego.
ngo ugenza atyo ntabwo azanyeganyezwa. Haleluya. Amena. Ugenza atyo niwe uzicara ku musozi wera, niwe uzicara mu mahema y'Imana. Imana ishimwe. Iki kibazo kirimo bibiri bitandukanye ariko bifite ubusobanuro butandukanye kandi bumwe gusa. Ninde uzahagarara mu ihema ryawe Mana? Yego. Ninde uzahagarara ku musozi wawe wera? Icyatumye abaza ibyo bibazo byombi si ugupfa kubaza gusa nuko bifite icyo bisobanuye. Umusozi wera ni Siyoni yo mu ijuru. Yego. Ihema ry'Imana n'imibereho yacu turimo yo ku isi. Za konduite zacu muri vikurante. Ni ukuri. Mu busobanuro waje gusubizwa, Uwiteka aramusubiza ngo n'uwarinze ururimi rwe. Yego. Usebanya kandi utaragiriye nabi mugenzi we. Uwo ngo azicara ku musozi wera kandi azicara mu ihema ryanje. Iyo tubivuga gutyo ubugira ngo ugende ugera umutima ku byawe wewe urimo kunyumva. Ubasha kuzicara kuri wa musozi wera, ejo wicaye uhagaze mu ihema ry'Imana. Tubonye ko amagambo mabi gusebanya, amakimbirane n'umunjyane uterwa n'ibiva mu muntu, aribyo bisesekara ku rurimi. Yego. Bidashobora kwemerera umeze atyo wese kwegera Imana yera, bidashoboka gifite urwo rurimi. Ni ukuri. Matayo arandika ku bice 12:36-37. Aravuga ngo kandi ndababwira yuko ijambo ry'imfabusa ryose abantu bavuga ngo bazabaribazwa kuri wa munsi w'amateka. Yego, ni ukuri. Ngo amagambo yawe niyo azagutsindishiriza, ngo kandi amagambo yawe niyo azagutsindisha. Yego. Yego. Ubu ukora shimangira ururimi rwawe nutabireba neza nibwo ruzagutsindisha cyangwa rugutsindishirize. Yego. None twebwe ababwirwa uyu munsi twakomeze kwitwara gute mu Mana no ku bandi? Twebwe abategereje urubanza ururimi turugenga gute? Twari kuzaja duhora dusaba Imana tuvuga nka Dawidi. Yaranditse mu gitabo ciwe muri Zaburi 141 ku murongo wa 3 aravuga ngo Uwiteka we ngo shira umurinzi imbere y'akanwa kanje, urinde umuryango w'iminwa yanje, tuhindura umutima wanje mu kibi cyose, wote nkorana imirimo yo gukiranirwa n'inkozi z'ibibi, ubone gusangira nazo ibyo kurya byazo by'ingenzi. Yego. Haba mu gihe tutabwirwa nabi n'abo tubana cyangwa tukabibwirwa n'abanzi bacu, uko byamera kose twagombye gusaba nk'uko Dawidi yasabye Imana, ushira umurinzi imbere y'akanwa kanje. Yego. Urinde umuryango w'iminwa yacu, simpindure umutima wanje ku kibi icyo ari cyo cyose. Byakabaye isengesho ry'umuntu wese. Yakobo yandika ku gice cya mbere kuko ari cyo ariko yibandaho cyane ururimi ku murongo wa 26. Abwira we yabwiraga icyo gihe barimo wewe nanje. Yego. Aravuga ngo umuntu niyibwira ko ari umunyedini ngo ntagenga ururimi rwe, ngo ahubwo akishuka mu mutima, ngo idini ry'uwo muntu riba ari ubusa. Ni ukuri. Twaba tubesha imitima yacu n'abatwumva turimo tuvuga. Yego. Niba tuzi ko tutagenga indimi zacu, kabone nubwo tugaragara nk'abavuga Imana ndetse nk'abayikorera cyane, ndetse nk'abakiranutse, ni ukuri. ariko niba tutaragenga ururimi rwacu tuba twishuka rwose. Yego, ni ukuri.
tuba twishuka pe. Mm. Urwenya no guseka mu buzima ni byiza, ni bisanzwe, Mm. ariko amagambo yica imitima y'abandi Mm. agasenya umubano n'umuvukano, Mm. agateranya abashakanye, Nukuri. agatandukanya abana n'ababyeyi, Mm. agatera amapfa mu itorero no mu karere no mu ngo zose Mm. cyangwa mu gihugu, Yego. tazakwemera kwegera Uwiteka no kwicara mu mahema yiwe. Nukuri. Ibyuzuye umutima bisesekara ku munwa. Mm. Ururimi niyo mezire, niyo termometere y'umutima. Yego. Umuntu acecetse ntiwamenya icyo afite, ariko iyo abumbuye akanwa mu bibazo runaka ahuye nabyo, nibwo uzumenya uwo ari we. Yego. Ururimi rubishyira hanze. Wagaragaza guhishira igihe kirekire, akwitwara no kwibungenga ngo abantu bakugirire icyizere. Yego. Ariko iyo ukuzuye umutima uko biri kose n'uko byagenda kose, iyo wananiwe kugenga ururimi, biranga bikarenga bikagaragara bikajya hanze. Imana igenzura imitima yacu, Yego. ikamenya n'ibyo twibwira cyangwa dutekereza tutaragira ijambo na rimwe dusohora mu kanwa kacu. Bibiliya yambwiye umunsi umwe abafarisayo n'abanditsi n'abanyamategeko ngo bibandaga cyane kubigaragara, none ngo bakabangamira abigishwa cyane. Umunsi umwe ngo barababangamira bashaka kubabwira nabi, ngo bababwira ngo ariko bararya batajya bitsa intoki barica umuco wabo. Yesu ngo arabasubiza ngo nyamara mwa bagabo mwe, hari ibyanduza cyane kurusha ibyo mutekereza. Yego. Yego. Kandi ibyo nibyo mukora. Ko muratunganya abigishwa banjye ngo ndibaje bitsa intoki mbere yo kurya. Ibyo ni bitoya cyane, ariko mwebwe mw'abafarisayo mwe n'abanyamadini namwe banditsi, ibyo mukora ni ibitangaza abantu. Ahindukira abigishwa barababwira ngo muri aho yanditse ari muri Matayo 15:19, arababwira ngo kuko umutima w'umuntu wari waturuka ibitekerezo bibi, ngo kwica no gusambana no guheheta, ngo kwiba no kubeshera abandi n'ibitutsi, ngo ibyo nibyo bihumanya umuntu. Ngo ariko kurisha intoki zitajabitse mu mazi ngo ntiguhumanya. Arabahumuriza bari bahamutse batewe n'aba bafarisayo. Yego. Nimwirire kutajabika intoki sibyo bihumanya, ariko ibiri muri bariya bagabo Yego. birahumanya cyane. Nukuri. Baririra nabo barumirwa. Yari afite ubutware budasanzwe cyane. Nukuri. yazaga avuga bakabura ukundi babigenza. Hari umunsi yinjiye mu rusengero bararugize iguriro, ararukubita rwose, ariko habura n'umwe wamukoraho. Kandi abasirikare baje kumuharete ngo bamuhate. Yari Imana 100% kongera akaba umuntu 100%. Mu gihe cyose ishaka ryase ryamuryaga akinjira mu bumana, Yego. aba bashaka kumutinyuka. Hari aho yababwiraga imitima yababaza bashaka kumutembesha ku manga yagera akavuga ati stop. Nukuri. Akabanyuramo akagenda bakamubura. Amen. Haleluya. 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 Dufite umugabo twakurikiye, ntabwo turi ingora gusa. Dufite uwo twamenye urutabamenyekanye bose uhereye kuremwa kw'isi. Yego. Dufite umugaba w'ingabo utazuneshwa. Reke tumunambeho. Imana ishimwe. Aravuga ngo intekerezo mbi n'amagambo mabi cyane yanduza
ngo akomoka mu mutima agasesekara hanze mu rurimi. yego, Yakobo aravuga atari ku rurimi ni igitangaza. Umwanya umwe ruramya Imana, uwundi mwanya rukavuma abandi baremwe mu ishusho y'Imana. Ngo kandi abo ngabo umwami yarabitangiye akabapfira ku musaraba. Ngo ariko rukaba rwabajana muri Gehinomu. yego ni ukuri, Aravuga ngo ururimi ni rubi, rwuzuye amagambo afite ubumara ngo n'ubusagwe bwica. yego, Umuntu azatinya inzoka ngo niyo ifite ubumara yagukoma ukababara. Ariko ijambo ribi riza ribabaza ukaza urirarana ukaryiriranwa ukarigira n'umwaka. ni ukuri, Utari muri Yesu muryikure nk'usaba Imana igukureho. Umuntu yakubwira ijambo rimwe ukagera none yaguteye icumu. ni ukuri, Ururimi rurica, ururimi rufite ubusagwe, rufite ubumara buteye ubwoba. Tugomba kurwirinda bene data. amena, Haleluya. haleluya, haleluya, Imana ishimwe cyane. amena, amena, Yakobo aravuga mu bice 3:11 aravuga ngo ese ngo amazi meza n'akereta yabasha kuva mu isoko imwe? Cyangwa bene data ngo ese umutini wabasha kwera imbuto za Elayo? Ngo cyangwa umuzabibu wakwera imbuto z'umutini? Ngo niko n'isoko imwe itabasha kuvamo amazi y'umunyu kandi ivemo amazi meza. yego, yego ni ukuri, Ariko biri mu gushoboka cyane. Twebwe rwose, biroroshe, umwana w'umuntu ni igihume. Umwana w'umuntu aratangaje. Usanga yaririmba none ahangaha mu kanya agatora inkoni. mwana we, Wasanga yavuga ubutumwa mu kanya ugasanga arimo aratukana. Wasanga arimo kuvuga akavuga Imana mu kanya akaja mu nama zigambana. ni ukuri, Umwana w'umuntu afite ikintu yananiwe kumenyereza ni ururimi. mwana tubabarire, Ariko ngo urinze ururimi rwiwe ngo abarinze ubugingo bw'ingo kandi abarinze umubiri wiwe. yego, imana ishimwe, Imana ihimbazwe. imana ishimwe cyane, Ibyo biratunaniye turagaragaza kwishushanya ariko ururimi ruratugoye. Ariko twese yavuze ngo ubasha kururinda yarinze ubugingo bwe. sandi yesu we, Kandi harimo benshi barurinze rwose. ni ukuri, Nimwibaze ibiri aha hanze ahangaha bene data. Ibyo muhaye mutegera n'imvugo ziri mu bantu bacu b'ingeri zose. Ni agahomamunwa. ni ukuri, Umwanditsi wa Zaburi ya 12 aravuga ngo bose barabeshyana, bavugisha iminwa ishesha, bakavugisha n'imitima ibiri. Ngo Uwiteka azatsemba iminwa yose ishesha, ngo n'ururimi rwirarira. mwana tubabarire, Ngo abavuze bati tuzanesheje indimi zacu n'iminwa yacu, ngo ni yacu udutwara ninde? Babandi zasohoye muri Timoteyo wa 2 ibice 5 niho byasohoreye bivuga ngo bazaba ari ibyigenge, ngo bakunda impiya, yego, bibona batukana, ni ukuri, batumvira ababyeyi indashima, yego, badakunda babo, babesherana, anashimwe, batirinda bagambana, ngo bakunda ibibanezeza cyane aho gukunda Imana. amena, Mbega ururimi we, mbega ururimi, mbega ururimi, mwana we, mbega ururimi. Bwana unilinganishe na ulimi usafishe, yego, nipe vazi la rohoni safi sana la kitani lifaalo siku ya asubuhi hiyo. imana ishimwe, none mwana Pawulo yandikira Abagalatiya ibice 5:19 aravuga babwira imbuto za kamere kandi zigaragazwa n'ururimi. yego, Aravuga ngo dore imirimo ya kamere agaragara n'iyi:
yabavuga ngo gusambana no gukora ibiteye isoni by'isoni nke no gusenga ibishushanyo no kuroga no kwangana no gutongana n'ishyari n'umujinya ukuri n'amahane no kwitandukanya no kwirema ibice no kugomanwa yego ni ukuri no gusinda n'ibiganiro bibi n'ibindi bisa bityo ngo ndababwira hakiri kare nk'uko nababwiye kera yego ngo yuko bakora ibisa bityo batazaraga ubwami bw'Imana. Yesu we. Imana itubabarire, yego ni ukuri yego ni ukuri Imana idutabare, Imana itwegereze. cyane ni ukuri Izo mbuto za kamere zose tuvuze ikibigaragaza ikibigiramo uruhare yego ni ukuri Mana tabara itorero tabara itorero ryawe. yego ururimi rugiye kurandura, rugiye kubika, rugiye gusenya byinshi, ariko ntacyo Imana yarisigarije. Imana ishimwe Hari icyo bya la notion du reste, turahari ni ukuri ko turavuga kandi Imana iri kumwe natwe. Imana ishimwe Imana ishimwe Agombye kwiyeza mu mitima no ku mibiri, yego uko ni mu bubiko bwose bw'iby'umwuka bibitse. Imana ishimwe Imana ihimbazwe haleluya haleluya Twabika ibintu bibiri bidahuje cyangwa bizirana mu kintu kimwe ntibishoboka. ni ukuri Wa mugabo yaramaje ngo uko mbonye mu rurimi rumwe mu kanwa kawe wambaye inka, urwo kugabuza ruvuye yemewe naho twebwe turi mu kubika indimi zibiri mu kanwa cyangwa indimi nyinshi. Izi byose twavuze biri mu gukorwa n'abamwe biyita izina ry'Imana. yego yego rwose Mu rurimi rumwe hakavamo ibi byose twavuze kandi bigahitse imbere y'amaso y'Imana. Tiwabika ibintu bibiri bidahuje cyangwa bizira ngo ubibike mu kintu kimwe. oya Amen. Tiwakwera kandi wanduye. Imana ishimwe. Ntibishoboka. Ukore kimwe umese rumwe ureke kujijisha no kujishuka umutima wawe. yego Tiwakwera kandi wanduye ntibibaho. Andura cyangwa weza. yego Hako ntiwabika ibintu bibiri bidahuye kandi bizirana. Munishi yaravyo ni kuchanganya mafuta na maji. Bizahura. yego ni ukuri Uko biri kose tugenda twiteguye ngo ururimi rwacu imbere yacu hari urubanza. yego Nirutadutsindishiriza ruzadutsindisha. yego ni ukuri Salomo arandika mu Migani 23 mu murongo wa 28. Aravuga ngo mwana wanje mpa umutima wawe kandi amaso yawe yishimira inzira zanje. yego Ngo kuko umugore w'amaraya ari uruhavu rurerure, ngo kandi umugore w'inzaduka ari urwobo rufunganye. ni ukuri Ngo nukura kigico nk'umwambuzi kandi atuma hagwira abagambanyi mu bantu. ni ukuri Tiyavuze ngo mpa kimwe cya kane cyangwa bibiri bya kane cyangwa bitatu bya kane. Yarambwiye ngo mwana wanje mpa umutima wawe wose. Imana ishimwe Uwo ni Yesu abitubwira. yego Nimureke kumva ibisate by'imitima yacu. Imana ishimwe Nimumva umutima wanyu wose mu bwenge. Imana ishimwe. haleluya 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 Imana ishimwe Nzaba ngo wumvira umwuka gw'urukundo. haleluya Aso nuzagira nubona Yesu. Imana ishimwe Imana ishimwe Nitwumvira umwuka ibi byose bapfa mu ndimi zacu. yego Tibishoboka. ni ukuri Ibyanditswe byerewe abivuga ururimi umuntu azumva yarukuramo niba byashobokaga akarujugunya, ariko ntaho tworushira.
turakenewe, dukenewe kunywa, dukeneye kunywa, dukeneye kurya, dukeneye gukominika n'abandi. yego Bose twarushira, ariko iyo baruvuga bakavuga n'ububi bwabwo n'ubusabwe bwabwo, uza wumva warukuramo, ariko ntibizakunda. yego nimutekereza aho tugeze bene data, ibiri mu ngo z'abantu, ni ukuri, abizera n'abatizera, hagati y'abavandimwe bose ibere rimwe, mana we, mu matorero abashumba nabo bashunze, hagati y'abana n'ababyeyi, ni ukuri, za social media zazicicikana ubu ngubu, muri domene zose, abanyepolitike, mu gisirikare, mu basivile, mu bashumba n'abandi. Nimurebe icyo ururimi rukora kuri no. ni ukuri, Haleluya. haleluya, haleluya, haleluya. Ariko duhumure mu ijuru imbere y'Imana, dufite umuntu utuvugira. Imana ishimwe. Ni umukuru w'abatambyi kandi yitwa Rukundo. Yego. Hamya neza yuko izina ryanjye ryanditse mu mutima we. Haleluya, haleluya. Kandi niyo mvuge nta mwanzi wamunkuraho. Imana ishimwe. Biteye ubwoba mu bantu birwa basebanya, basebya ubwoko, babugambanira, kubw'indonke y'akamanyu k'umutsima. Nyamara baravuze ngo nta wanguwe ngo akire. Ni ukuri. Baribesha. Ni ukuri. Nta wanguwe uzukira ntawe. Umwanditsi wa Zaburi 140 uhereye baravuga ngo Uwiteka we, ngo nkize umunyabyaha, yego, ngo ndinde umunyarugomo, ngo bibwira ibyigomwa, bakaja bateranira umurwano, ngo basongoye indimi zabo nk'iz'inzoka, bana we, ngo ubusagwe bwica buri munsi y'iminwa yabo. Nimutegere namwe uko umuntu ateye. Basongoye indimi zabo nk'iz'inzoka, kandi ngo ubusagwe bwinshira buri munsi y'iminwa yabo. Ugabona n'umuntu ugahura nawe ukabona ari mwiza, ukabona ari imfura, ariko afite ururimi rusongoye nk'urw'inzoka. yego, Rurimo ubusagwe nk'ubwinshira, ariko bamureba ukabona ari mwiza. Apparence trompe, kureba umuntu inyuma ntacyo bivuze. Umugenzura w'imitima arahari, yego, kandi umutima utagucira urubanza uratinyuka imbere y'Imana. Imana ishimwe. Imana ihimbazwe. Imana ishimwe cyane. Pawulo mu rwandiko rw'Abaroma ibice 3:13 arababara aravuga ngo bose barayobye, bose bahindutse ibigwari, yego, ntawe ukora ibyiza n'umwe, ngo umuhogo wabo wabaye nk'imva zirangaye, ngo bariganishije indimi zabo, ngo ubusagwe bwinshira buri mu minwa yabo, yego, ni ukuri, ngo akanwa kabo kuzuye ibitutsi n'amagambo abishye, ngo ibirenge byabo byihutira kuvusha amaraso, ngo kurimbuka n'umubabaro biri mu nzira zabo, ngo inzira y'amahoro ntibarakayimenya. Imana itubabarire. Mbega umubabaro uyu mugabo yari afite, Mana yacu. Bariganishije indimi zabo, ubusagwe bwinshira buri mu minwa yabo, akanwa kabo kuzuye ibitutsi n'amagambo abishye, ngo ibirenge byabo byihutira kuvusha amaraso, kurimbuka n'umubabaro biri mu nzira zabo, yego, ngo inzira y'amahoro ntibarakayimenya. ni ukuri, Ngo aje gusoza bava ngo kubaha Imana, ngo ntikuri imbere yabo. Imana itubabarire we. Ariko iyo tureba twese mu gititi twicaranye cyangwa tuganira, kugira ngo turi mu rugendo rumwe twese. Ni ukuri. Yeremiya arahanura ku bice 9:6 kugeza ku 8. Aravuga ngo icyo gituma Uwiteka nyine ngo abavuga ati, dore nzabashongesha mbagerageze, ngo ukundi nagira abantu banje ni ukuhe. Ururimi rwabo ni nk'umwambi wicana, ni ukuri.
ruvuga iby'uburiganya ngo umuntu wese avugana amahoro na mugenzi we ku rurimi ngo ariko mu mutima we amucira igico ngo mbese ibyo sinzabibahanira ngo ni kuwiteka abaza ngo mbese ubwoko nk'ubwo ngo umutima wanje ntiwabohora ibyo ngibyo. yego ni ukuri. ni Yeremiya ruhaye uhanura nta cyabayeho kitabayeho cyangwa kitari uyu munsi. aho yahanuraga mu gihe ciwe natwe biratureba uyu munsi. yego ni ukuri. ukundi nagira abantu banje ni ukuhe kw'indimi zaba ari nk'imyambi yicana. yego avuga iby'uburiganya umuntu wese akavuga n'iby'amahoro na mugenzi we. ni Yesu ashimwe ariko yerekerayo turagapfuta byaye. mutekereza uko umuntu ateye. ngo ariko umutima we ngo akamushira igicu. yego Imana ngo irabaza ngo ibyo sinzabibahanira. Uwiteka arabaza ngo ibyo abakora ibyo sinzabahanira ibyo bakora. ngo mbese ubwoko nk'ubwo ngo umutima wanje ngo ntiwabohora ibyo ngibyo. yego Salomo mu migani kugira ibice 6:16 kugeza ku 19. ururimi ni igitangaza nabyo ngo n'isoko y'ibi byose n'ibyiza bishobora kuvamo. ariko aravuga ngo ari ibintu 6 ndetse n'ibirindwi Uwiteka yanga ngo bimubere ikizira. yamavuga ngo amaso y'ubwibone, ngo ururimi rubeshya, ngo amaboko avusha amaraso utariho urubanza, n'umutima ugambirira ibibi, ngo amaguru yihutira kugira urugomo, umugabo w'indarikwa uvuga ibinyoma. yego ngo yamara agateranya abavandimwe. Mana tubabarire. ati ndabyanga n'Uwiteka ndabyanga. ni ikizira imbere yacu. yego ni ukuri. Mana tubabarire. Mana tubabarire cyane. arongera ku gice cya 17 umurongo wa 20. aravuga ngo ufite umutima unanirana ngo nta byiza azabona. yego ngo kandi ururimi rugoreka ngo azagwa mu makuba. Mana we. niki ijambo ry'Imana ritatubwiye. ntacyo ni ukuri. ntacyo tuzire gusa. ntacyo rwose. umwanditsi wa Zaburi ya 34 ku 12 aravuga ngo abana bato nimuze mu nyumve ngo ndabigisha kubaha Uwiteka. indi ushaka ubugingo ngo agakunda kurama kugira ngo azabone ibyiza. yego ngo ntuzajya ubuza ururimi rwiwe kutavuga ibibi, ngo n'iminwa ye itavuga iby'uburiganya. ni ukuri. yama babwira ngo nimuve mu byaha muze mukora ibyiza. ngo mushaka amahoro muyakurikire kugira ngo muyashikire. Mana ishimwe. Haleluya. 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 Amena. Amena. Asante. Asante. Haleluya. Mana ishimwe. Bana bato nimuze mu nyumve ndabigisha kubaha Uwiteka. yego yego ushaka ubugingo agakunda kurama no kuzabona ibyiza. nabuze ururimi rwe rutavuga ibibi n'iminwa itavuga iby'uburiganya. ave mu byaha akora ibyiza. yego ashaka amahoro yakurikire kugira ngo yashikire. Mana ishimwe. ntacyo ijambo ry'Imana ritatubwiye. ni ukuri. reka ntabarambiye nsoze mvuga ibyo Pawulo yandikiye Abefeso bice 4:25. arabwira ngo nuko mwiyambura ibinyoma. turacyari ku rurimi gusa. ni ukuri. mwiyambura ibinyoma umuntu wese avuga n'ukuri na mugenzi we kuko turi ingingo za bagenzi bacu. ngo nimurakara ntimugakora icyaha ngo izuba ntirikarenге mukirakaye. ni ukuri. ngo kandi ntimubererekere Satani ngo uwibaga ntakongere kwiba.
ngo ahubwo akora imirimo akoresheje amaboko y'ibyiza kugira ngo abure ibyo gufasha mukene. yego ngo ijambo ryose riteye isoni ntigaturuke mu kanwa kanyu, ngo ahubwo uko mubonye uburyo muje muvugira ibyiza ryose ryo gukomeza abandi, Imana ishimwe. kugira ngo riheshe abaryumvise bose umugisha, kandi ngo leta agahinda umwuka wera w'Imana, yego ngo wabashiriwe kuba ikimenyetso kugeza ku munsi wo gucungurwa, ngo gusharira kose n'uburakari n'umujinya n'intonganya no gutukana hamwe n'ivumwa ryose bibavemo, ngo mugirirane neza, mugirane imbabazi, yego mubabarirane bizakuko Imana yibabariye muri Kristo Yesu. Imana ishimwe. Ibi byose tuvuze inkomoko yabyo n'ururimi rubigaragaza. yego ni ukuri. Twumvise byinshi mu bavugabutumwa, twumvise byinshi mu baririmbyi, bahanura ndetse n'ubuhamya, n'indyo yuzuye twarariye, twarafashijwe, twamenye byinshi kandi byatwigishije uko twagenda n'uko twagenga indimi zacu. Imana ko iratubaza ngo ikindi nagenza ubwoko bwanjye, ikindi nabakora ni ikihe? Icyo ntabakoreye muri aya magambo yose bene data bamaze kuvuga muri imyaka yose, mu ntangiriro y'umwaka kugeza uyu munsi, ni ukuri. niba utarabyumviye urashaka ngo Imana izakora iki kindi? Nimureke twirinde, yego twirinde hanyuma duhunge, kandi Imana ishimwe kuko dufite ubuhungiro. yego Imana ishimwa ko dufite ubuhungiro. No kuri ibiba bivugwa bwoko bwacu biteye agahinda. yego ni ukuri. Zo duhaye tubona tutigeze tubona, n'abaturuta ntabyo babonye, n'abo turuta nabo si bato ntabyo babonye. Ibihaye bikorwa ubu ngubu biteye isoni no kubivuga. bisa ni ukuri. za social media tugeza twarenze ihaniro. Ururimi ruri mu kuvuga ibitari mu muco wacu, habe n'uwabizera birababaje cyane. ni ukuri. Ababyeyi basigaye bibaza impamvu babyaye. kweli. Ibihe biratimiyeho ngo umubyeyi azibaza ngo akifuza ngo akibaza icyatumye aba umubyeyi. yego we n'ingombe ikaba yifuza ngo yibaza ngo yija kuyibuye. Ni igitangaza bikomeye. ibyuzuye umutima ubashije kurinda ururimi ntibisohoke. Wakira ubwawe kandi hagakira imbaga y'abantu benshi, ariko iyo bisohoye uratwika ugakongora. Abavuganaga bakarebana nk'injangwe n'imbeba, abashakanye bakangana urunuka, abaturanyi bakishishana, abavukana bakamera nk'abanyamahanga bamwe ku bandi. Mbega ururimi tuvuga iki, tureka iki, ko namwe kimwe na bimwe mubizi n'ibyo mubona n'ibyo mwumva murabona tugana he? Torero nimuhaguruke mugende mubwire abantu yego iby'Imana yanze muri iki gihe cy'ubuhenebere bukomeye. Inshingano zacu kuvuga kabone nubwo twabizira. ni ukuri. yego mbese wabashe kurinda ururimi rwawe? Nimureke twumvire umwuka, azatumara isoni, azatuvuganira. Imana ishimwe. Dukuraho ibitwanduza duterwa n'indimi zacu cyangwa iz'abandi. Nubwo abandi bose bakuvuga nabi, ariko uhamanye n'umutima wawe ko warinze ururimi rwawe, nta rubanza uzagira imbere y'Imana. Ariko nubwo bagusingiza bakakwibeshaho, ukaba umwiringirwa kuri bo, ariko uzi ko ururimi rwawe utarugenga, yego nta kizagukiza urubanza rukuri imbere. ni ukuri. Tugerageze gutoza indimi zacu,
rudakongeza kamere nayo igakongeza gehinomu. yego Ururimi rumaze umuco wacu tugejeje ahamanuka, yego ariko twavuze ngo duhumure Yesu ari ku ngoma. Dufite ubwenge bwa bundi buva mu ijuru, uboneye kandi budufasha muri zose. yego ni ukuri. Mvuze bike ariko ibyinshi umwuka bitwigishe. Ejo tuzavuga uko tugomba guhunga n'abo tugomba guhungisha, uko isi imeze nabi kandi iratubangamiye. Imana ibagire neza kandi baha umugisha w'imbaraga zo kurinda no kugenga indimi zacu. Akire neza impuguro duhawe n'ijambo ry'Imana mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen. Imana data wa twese uri mu ijuru, Imana we, data wera we, Imana we, Imana we, turatsinzwe data we, turatsinzwe n'ijambo